twumva zimwe indege zikora impanuka no mu nyanja zikagwamo kuki weho imana ihakurindira mu mato ntasandara urimo imana nyemere ko impanuka ziba uri mu modoka kuri moto ngo ucike amaguru ku magare cyangwa se uri no mu nzira ngo izikwahuranye wenda ntinakwice ariko ujye ugenda ukambakamba ikurinda ibyo abandi kemera ko bibaho harya imana iragutinya ni nuko ufite ibizigira nuko wateruye ibyuma imana wayitera ubwoba niki imana ikurinda igucike haraho Paulo yabwiye Tito aravuga ngo icyatumye ngusiga ikerento kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganije mwene data muribuka 94 abantu bapfuye nk'abanyarwanda ese bene data b'i Burundi ibyabaye i Burundi byo murabyibagiwe ntabapfuye bazira amazuru ese bikubera Kongo ntabakongomani bari kuhasiga ubuzima ese weho ukiri muzima ugihumeka umwuka w'abazima bombe cyangwa gerenade ntikugweho ni ukuri nkwibazirize niki wahaye imana ni ubwenge bwishe ufite kuko uzi kwirinda banza wibaze ngo imana ikurinda iguciki icyatumye ikurinda ni igiki turi mu mwenda ese kuba waravutse ufite amajisho abiri yombi abandi bavuka nta na rimwe rireba ubona waratanze iki mu ijuru ariko buri uzihuye n'impumyi ukayibaza ngo niki wasaba imana ikakiguha iramutse ihuye n'imana kwanza ikayibwira ngo saba icyo ushaka niba ari impumyi y'umugabo cyangwa umusore ikayibwira ati icyo usaba cyose ndakiguha cya mbere ntugire ngo impumyi yasaba wenda ba bakobwa beza b'ibizungerezi kuko ibyo ntabwo biri kubireba ntiyasaba amayetaje ntiyasaba amamodoka impumyi yabwira imana ngo mpigishoro cyo kureba byonyine gusa biraba bihagije kubwagira avuga ati nawe wahumura ijisho rimwe wa mana we wenda nzagukorera kugeza apfuye impumyi mu gihe wowe yatonze amajisho abiri ariko ukabura urukoza soni mu maso y'imana utazi n'agaciro kayo mu gihe abandi bayabuze abatagira amaguru bakambakamba turi mu mwenda zirikana ibyo byose ibyo unyuramo byose imana ikahakurindira mwa bagore mwe muribuka kugise kigufata cyakubita ati ugajinyika ugajinyiriza ugashinga iryinyo kurindi uguhiguru kubeshya imana karekane ati ntunkize irya none cyakubita igise ati wikiriza nawe utazi n'uwagutera icyuma icyo gihe ntiwapfa kucyumva kubera igise kuko uri mu mubabaro w'indengakamere uribuka amagambo wivugishaga wemerera imana nibyo udashoboye ese imana imaze kuguha umwana niki wayituye turi mu mwenda si uwa kamere y'iyi mibiri reka da imana imaze kukurengera hariya urakinisha gusubira kwa muganga ngo byibuze ujya gusura abagore babyaye babuze n'ubageraho uzi ko wabyaye bakakuzanira ibitoki amasomba bakazana amanyama harimo abagore babyara rwose akajya avuga ati oya igikoma hoya kiri ku ntera ikirungurira mwigizeyo disiwe icyo kiri kugutera ikirungura wari uzi ko ariho abandi bari kugisabira ku mavi bari kuvuga ngo uramutse umbaye agakoma si ibyo nzagukorera uzi ko hari abagore bumanye n'impinja kwa muganga ese ujye utekereza kuhasubira ngo ujya kuraba bari mu kaga babyaye babuze aho baterurira akana ese kuba wowe warabonye abagutabara ni ukuzi ubwenge bwinshi yewe harya we ntiwari kubyara imiryango yose ikakwanga n'uwo mwabyaranye akaguta kandi ukabura icyerekezo ukabura n'akazi si imana yaguciriye inzira ese umaze iki hagati aho urupfu ruje wahinguka imbere y'imana uvuga ko kuri iyi si wamaze iki turi mu mwenda reka turebe icyo umuhanuzi Yesaya nawe yavuze kuri Rideni icyo umuhanuzi Yesaya ibice bitanu ku murongo wa mbere Yesaya nawe arahanura ati reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu
kumusozi urumbuka ararutabirira rurimburamo amabuye aruteramo isina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane arwubakamo inzu y'amatafari ndende acukuramo urwina nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu yemwe mwabaturage b'i Yerusalemu mwe namwe bagabo b'i Buyuda nimudukize nge n'uruzabibu rwanjye ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe ko nari niringiye ko ruzera inzabibu niki cyatumye rwera indibu mwakire neza ijambo ry'Imana wenda nubwo ndakomeje kuri gatanu umugambi w'Imana intego yari ifite kuri urwo ruzabibu ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe ahangaha bice bitanu umutwe w'amagambo biravuga ngo Imana ishinja Abayuda Imana ishinja Abakristo ubuhemu ishinja abarokora ubuhemu nibashake baba arabiburayi cyangwa Amerika ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe ngo umukunzi wanjye yari afite umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka ngeze ku butumwa bwa kabiri cyangwa igice cya kabiri cy'ubwo butumwa kivuga ngo abantu barimo baragabanuka ku isi ndetse bagiye gushiraho Uwiteka arambwiye ngo abantu barimo baragabanuka ku isi ndetse bagiye no gushiraho yezwe abonere atungane mani tugirire neza kandi tuganze birashoboka sinza ahantu waruri ariko ubasha kwibuka ukava mu byo warurimo ukagaruka birashoboka ko ntazi ikintu cyagitumye kikurekesha Imana ariko ubasha kongera ugahindukira ukagaruka kuko ibyo Imana ikugambiriyeho ni byiza reka nkubwire ngo aya magari nabonye amanuka buri gare ryari rifite umugenzi Imana idutabare kandi twiteho nabwiwe n'ijwi rikomeye rirambwira ngo ngiye gucyura umugeni kandi ndacyura ntarobanuye Imana ituganze mbwirwa n'ijwi rikomeye rirambwira ngo aya magare yose buri gare rifite nyiraryo buri gare rifite nyiraryo buri gare rifite nyirabyo icya kabiri iryo jwi rimaze gutambuka numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo mbwire abantu ngo buri umwe wese niyivomera amazi azamutunga mu gihe kiri imbere gatoya ntago ari kinini ni gitoya ni gitoya ni gitoya haba uyu munsi haba icyumweru haba ukwezi ntago nzi ukuntu kireshya ariko iki gihe ni gitoya Imana irambwira ngo ushobora kuba waraguye nugaruke kuko ntago uzi igare ryawe irya ari ryo irambwira ngo ahantu watinze ukahaga ukahatsikira irambwira ngo byuka ugaruke kuko ntago uzi igare ryawe irya ari ryo Uwiteka arambwira ngo dore agiye guteza icyago cy'inzara Imana itugirire neza kandi dutabare Yarambwira ngo dore inzara igiye kuba nyinshi nyinshi cyane ngo ari ku muntu wanyiringiye ngo ntabwo izamugeraho imbwira irindi jambo irambwira ngo umuntu wayitegereje yihanganye akarinda ijambo Imana yavuganye nawe arambwira ngo uyu nguyu icyago ntago kizamugeraho niko Imana yavuganye nanjye ikindi yarambwiye ngo mbwire abantu bose ngo mugerageze kwiyambura umwambaro wa kera ngo mwambare undi mwambaro mushya ngo kuko amazi si yayandi nimuhindure Imana itugirire neza kandi igaruke bugufi bwacu Imana irambwira ngo dore akaga kagwiriye isi nuko abantu batabibona ariko buri umwe igiye kumusura mu ruhande rwe nk'uko umubibyi ajya mu murima akamenya icyeze n'ikiteze niko Imana igiye kubikora Imana itugirire neza kandi dusange birashoboka ntabwo nzi ahantu uri sinzi ibyo urimo sinzi n'ibyo utinzemo
ariko reka nkubwire ritangazo mwene data nshuti muvandimwe munyamasengesho munyamasezerano wowe wubasa imana uretse gucogora wakabaye wambarira imbaraga birashoboka ko wagura n'iminsi iruhije umugenzi umutima wawe ukananirwa ukumvura cogoye ariko ngera wiyongeremo imbaraga kuko aho tugeze araho kurwana ataraho kwiyambura intwaro Imana idutabare kandi tugirire neza Imana idutabare kandi itugirire neza nyuma y'iryo jwi rivuga ngo dore inzera iteye mu gihugu ngo abantu bagiye gusonza ari benshi ariko ndagira ngo mpumurize umuntu wiringiye Imana haleluya narabaje ngo ntabwo mbyumvise kubera iki ibarurisha mibare rigaragaza ko abantu barimo kwiyongera ahubwo umunsi ku munsi ndetse barimo badushishikariza kuringaniza imbyaro urambwiye ngo abantu baroga muri ku isi ndetse bagiye no gushiraho barajya hehe baramarwa n'iki Imana irambwira ngo barimo barahinduka inyamaswa ubutumwa rero nahawe ngiye kubabwira cyangwa nzakomerezaho mbabwira ni ubutumwa nahawe nazengurukanye igihugu ni gare nazengurukanye muri ayo matorero ni ubutumwa bwari bukubiye mu bice bitatu by'ingenzi igice cya mbere cyari urukundo rw'Imana by'ukuri Imana irimo yerekana urukundo abantu b'uyu minsi basigaye bayifite bafite kuri yo Nacyo muraza kugitega amatwi ni ikintu gikomeye cyane uko abantu babyibwira ntabwo ariko Imana ibibona ikindi gice kivuga ko abantu barimo kugabanuka ku isi ndetse bene no gushiraho icyo nacyo cyanteye ubwoba cyane kuko genzi ko abantu barimo kwiyongera niba rurisha mibare statistique yerekana ko abantu barimo kwiyongera ndababwira ikigano kirambuye nagiranye n'Imana kuri ubwo butumwa Imana yampaye mbasobanura iki Imana irimo ishaka kumbwira hanyuma igice cya gatatu ni urubanza rw'imperuka ni urubanza rukomeye cyane abantu basa naho badaha agaciro karwo narwo Imana yarumbwiyeho ni ukuvuga ngo narwo turaza kuruganiraho muri ubwo butumwa Imana yampaye reka rero n'ubundi nkomeze kuri ubwo butumwa mpereye ku butumwa igice cya mbere hari ibibazo nshaka kubanza kubabaza bibiri Imana yansabye kubabaza ikibazo cya mbere cyarabazaga ngo ese koko Imana murayikunda ndabizi mwese abantu bose bahita bagusubiza ngo turayikunda nawe ubwawe uhise unsubiza ngo Imana ndayikunda ariko twongere twumvikane neza kubivuga biroroshye kubera yuko Imana yarambwiye ngo benshi niko bazahita bansubiza ngo bazahita basubiza ngo yego turayikunda ariko irangije yambwira ngo ni ku munwa gusa ariko umutima wabo uri kure yayo dore uko yabinsobanuriye yarambwiye ngo gukunda si amagambo no gukunda si ukubivuga ahubwo gukunda bigira ibimenyetso si musiga byerekana yuko hari mu rukundo koko ibimenyetso yanyerembwiye Imana bigaragaza urukundo yarambwiye ngo no mu bantu bwanyu murarugira ntabwo iyo umuntu akunda rero kumubwira gusa ngo ndamukunda ahubwo hari ibyo akora bikerekana yuko mukunda urugero icya mbere umuntu akunda cyangwa icyo ukunda icyo ari cyo cyose ugihe igihe umuntu ukunda umuhigiye Imana yarambwiye ngo mwese iyo mukangutse ibaha amasaha 24 y'umunsi wowe uyigenera iminota ingahe muri ayo masaha 24 iguha twese iratunganya umunsi twese tunganya ureshya n'amasaha 24 wowe uyigenera iminota ingahe kwicyo umuntu akunda cyangwa uwakunda amuhigiye uyigenera iminota ingahe aha ngaha ndakubajije wowe nkurikiye wowe ukurikiye Vision TV ndatekereza yuko urimo kunyumva neza ibaze nawe ngo Imana nyigenera igihe kingana iki masaha 28 Imana ima reka mbabwire ikintu kimwe gitangaje mwese uko mwasubije ngo Imana murayikunda uraza kureba igihe muyihe usange kirashekeje urebe isengesho ryanyu rya mu gitondo ubu benshi mwamaze gutozwa gusenga gatatu ni isengesho twatojwe kuva na cyakose tukiri mu gaturika no gusenga tubyutse gusenga tugiye kurya no gusenga tugiye kuryama ugira amahirwe nibyo ngo iby'abakibikora kuko ari n'abatakibikora ariko nubikora dore ukuntu bikora mu buryo bucekeje bw'umuhango umuntu agira rya gakanguka mu gitondo ngo mana we ngo bwakeye ngo izuba ryarashe ngo nakerewe akazi neza ngo reka nsenge muri makeya nakerewe manda gushime ko ninza muri jowe n'uri munsi wose amen ngo niko abana harya ibikosho byanjye biri hehe umva isengesho rye umva wa mwanya ha Imana
murawumvise wa mwanya wa mu gitondo ubwo ngo arasenze yarangiza ruko ngo kwa senze akaba arahagurutse ari rukanseragiye akirirwa mu mihibikano ya buri munsi we wose saa sita zagera ngo agiye kurya akegera meza akicara ku meza dusigaye dusenga abakristo basigaye basenga isengesho ry'abasilamu niryo risigaye risetsa cyane abasilamu nabanye nabo cyane ndabakunda n'inshuti zanjye afata ifoke umusilamu uko asenga agafata ibiryo yamara ko bifata akavata bismillah agahita bitamira abakristo bene data nabo numva isengesho ryo kujya kurya basigaye basenga wabaga ubundi ari umwanya mwiza wo gushima imana kwiguha ibyo kurya wabaga ari umwanya mwiza wo kwibuka n'abatabibonye ariko umva ukuntu abakristo b'iminsi basigaye basenga agera imbere y'ameza agafata ikiko cyangwa ifoke agakozamo agaterura akavuga ngo imana ibyeze agahita atamira ubwo arasenze uwo ni wa mwanya yahaye imana mu gihe cyo kurya umwanya wa nimugoroba urashekeje nabwo ngo abantu barasenga ngo bagiye gusenga isengesho rya nimugoroba abagabo n'abagore benshi ntibagisengana ariko n'abagize ngo barasenganye dore ikintu gishekeje ukuntu basenga baricara bakarya bamara kurya bamaze gusangira umugabo ati ya tiye ndananiwe rera tireka mbe ngiye kwirambika gatoya rangiza vuba byuri muze dusenge ngo agihehe kwirambika ubwo agiye kwirambika umugore rero abagore ibyo batindamo murabizi gatoya kibwa nta karaba buhinja ntararyama igikoni sindafunga ibintu sindandurura murumva ko hari uturu dutoya kenshi na kenshi umugore akunda gusigaramo hanyuma ubwo umugabo akaba agiye kugira gute ngo kwirambika gatoya hanyuma ubwo umugabo agiye kwirambika mu minota mike batangiye kugona ategereje umugore ngo aze basenge hanyuma umugore yarangiza bya bikoraga akaba aratashye ajya mu rugo mu cyumba papa kana nonese akakanyura sinziriye kahuka dusenge dore umugabo ukangutse yaragiye gusenga aratangira ati yewe uziko ibitotsi agatotsi kari kantwaye neza reka dusenge muri make reka dusengeye mana rero turagushimye ko waturinze uyu munsi wose kandi turinde no muri ijoro waturinze watugiriye neza ni ukuri rwose kandi nubwo twakoze amakosa menshi turakubabariye kandi rwose twese uduha umugisha utunganye abana banjye waha umugisha na satani umuha umugisha mu izina rya Yesu amen umva isengesho rya nijoro umva isengesho ry'umugabo usenga ntimuseke ngo mutangare murabizi namwe umuntu wese usenga asinzira nibiriya bayigira nibiriya bavuga agatangira kubwira imana ngo ndakubabariye agatangira kubwira imana ngo na satani umuha umugisha mutekereze neza wa mwanya umuntu yahaye imana ese koko uwo mwanya yawuhaye imana nguwo umunsi wose umunsi ukabura urarangiye ejo bikongera bigatangira gutyo abakora ibyo ni bamwe mu bikirije bagenzi banyu cyangwa nawe wenda urimo uravuga ngo imana ndayikunda umva uburyo uyikunda yarambwiye ngo ikimenyetso cyerekana ko n'umuntu akunda undi akunda ibyo avuga akamutega amatwi rwose ijambo avuze kandi rikamuryohera mwenda agira ngo mbabaze ijambo ry'imana murarikunda riracyaba ryohera ubu mbivuze wabona no mubikije ngo imana barayikunda harimo n'udutunze bibiliya atunze telefoni touch ishobora kugura hejuru 40,000 kuzamura no kugeza mu ijana muri 200 nta bibiliya atunze kandi bibiliya igura hagati y'ibihumbi 600,000 no kugeza ku 10,000 umva amafaranga igura ariko ugasanga umuntu atunze bibiliya kandi akavuga ngo imana ndayikunda adakunda ijambo ry'imana ubwo rero abafite bibiliya bahise bavuga ngo amen ngo twebwe aho bibiliya turazifite imana turayikunda reka nibariza abafite bibiliya ni kangahe usoma bibiliya atari ukuvuga ngo turi mu masengesho twicaye mu cyumba cy'amasengesho atari ukuvuga ngo ndi mu rusengero ukicara iwawe ugafata bibiliya ukayisoma ikakuryohera kugeza ubwo wumva rwose nta n'uwaguhagurutsa byibuze ubishobora gatatu byibuze mu cyumweru nindi nyamara ubu nimbaza ngo ninde wegere isahani y'ameza byibuze buri munsi muraba mwese bishatse kuvuga ngo abantu barabyibushye kuko imibiri yabo yitaweho ariko ubugingo burahashiriye kandi abantu babeshya imana ko bayikunda kera twajyaga turirimba akaririmbo harakarimbo bamurongo bajyaga baririmba ngo burya ijambo ry'uwukunda ngo rishobora gutuma wirirwa neza ngo rijya kubwira usanga rinyuze umutima wowe ijambo ry'imana rishobora gutuma wirirwa neza ese ry'imana ikubwira rinyura umutima wawe ese ijambo ry'imana urikunda imana yarambwiye ngo n'uburyarya
abantu b'iyi minsi bayikunda ku munwa gusa ariko umutima uri kure hasigaye bake cyane gusa bayikunda yarambwiye ngo kandi impamvu irayize impamvu mutayikundira yize yarambwiye ngo mufite ibigirwamana bibaje mu biti no mu mabuye nawe ugaho wicaye urabifite ngo nibyo musenga nibyo byayisimbuye nibyo mwasimbuje imana yarabivuze numva biranyobeye ndavuga ngo ibigirwamana bibaje mu biti no mu mabuye numva icyo sinyumvise ndavuga se ko nta namashusho tugira se n'abapantekote n'amashusho se ko nta nayo bagira ibyo bigirwamana byabaje mu biti no mu mabuye byaba ari ibiki ko n'umapantekote ntabyo tugira ndabaza ngo ni ibiki irambwira ngo ibyo bigirwamana baje mu biti no mu mabuye ni amafaranga amafaranga numva ndikanze ariko numva n'ukuri kose ibiceri buri uko tubireba byose namabuye namabuye aconze namabuye ashongeshejwe bikoze mu mabuye inoti uko tuzireba kose ni ibiti zikoze mu biti n'impapuro zikoze mu biti noneho nza gusobanukirwa neza ko ari imana zibaje mu biti no mu mabuye irambwira ngo dore ijambo yambwiye dore ijambo yambwiye irangije irambwira ngo dusobanukirwe neza yuko abantu bakunda imana cyangwa batayikunda rambura bibiliya yawe rambura bibiliya yawe dusome ari ijambo ngiye kugusomera kugira ngo usobanukirwe neza yuko imana uyikunda cyangwa utayikunda dusome muri Luka ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka ibice 10 umurongo 25 kugeza 27 reka dusome mu izina rya Yesu haranditse ngo nuko umwe mu bigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati mwigisha nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho nawe aramubaza ati byanditswe bite mu mategeko icyo yasomamo ni iki aramusubiza ati ukundisha uwiteka imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda Yesu aramusubiza ati ushubije neza nugenza gutyo uzagira ubugingo amen amen ngira ngo iri jambo rirumvikanye kugira ngo umuntu abone ubugingo nuko agomba gukunda imana n'umutima we wose n'ubwenge bwe bwose n'imbaraga ze zose hanyuma uwiteka arambwiye ngo umutima wanyu wose uri ku mafaranga ubwenge bwanyu bwose buri ku mafaranga imbaraga zanyu zose ziri ku mafaranga icyo umuntu yagakundishije imana asigaye gikundisha amafaranga amafaranga yabaye mukeba w'imana kuko imitima y'abantu yigaruriwe n'amafaranga kurenza uko imana ikiyigarurira nk'uko byari bimeze irambwa ngo nishyirwa imana abantu bimitse ari nacyo gituma batagikunda imana nawe utekereza igihe uha imana n'igihuha gushaka amafaranga uraza kumenya neza umwami wawe yarambwiye ngo reka nguhe urugero utari kure uzabamere urugero rumeze gutya kugira ngo bose babyumve neza twateranye iteraniro rirarangiye rikijya kurangira neza rirangiye mu gihe cy'amatangazo marayika aramanuka marayika w'imana uyu nguyu bose baramubona ko ari marayika w'imana umanutse ahagarara ku ruhimbi aravuga ati mbazaniye itangazo mvanye ku uwiteka imana yo mu ijuru uwiteka arambwiye ngo iminsi itatu ejo kuwa mbere kuwa kabiri no kuwa gatatu ntimuzagira ikintu mukora ntimuzagira mujya mubi imbere yayo irashaka kugira ikibabwira ni itangazo muhawe na marayika marayika arangije arongera arazamukira bose bamureba aragenda itangazo riratambutse rikimara gutambuka pasiteri ati rero murakoze cyane ngira ngo itangazo muraryumvise itangazo tanzwe na marayika nanjye ndaryumvise reka rero mbabwire nkomeze n'andi matangazo yarasanzwe yarateguwe mbabwire andi matangazo mu guterura ibitabo ngo atangire abasomera andi matangazo uko bayateguye yajya kubona ku muryango w'urusengero haparitse VWT ijemo executive n'abazungu binjiye mu rusengero ntabwo ahita akomeza amatangazo yabaretse akabanza kumenya ikimuzanye birumvikana mwe murabyumva hanyuma executive araje ari kumwe nabo bazungu bazanye itangazo ryihutirwa bamuha itangazo tudusomera itangazo ririhutirwa mwumva itangazo abo bazungu bazanye ryanditseho ngo itangazo ry'akazi
ONG bakababwira izina ryayo ifite ikiraka ishaka gutanga mu gihe cy'iminsi 3 kirihutirwa kandi n'igikiraka kizakora buri wese yaba ari umwana yaba ari umukecuru yaba ari uwize n'utarize uzagishoboshaka wese azaza bazakimuha kandi by'umwihariko bahisemo kugiha barokore kuko ari bo binyangamugayo cyane none icyo kiraka kizakorwa mu minsi 3 nejo kuwa mbere kuwa kabiri no kuwa gatatu mwese muzaze akazi karahari umubyizi umwe na amafaranga 150 ku muntu wese uzaza itangazo muhawe na executive cyote z'umusaraba itangazo rya mbere mwaryumvise rya marayika itangazo rya kabiri mwaryumvise reka tubwizanye ukuri uburyarya tubwihorere uburyarya tubwihorere nawe ubwawe ubyibwire urumva ari nk'abangahe bajye gusenga ayo masengesho benshi batanye bavuga ngo yego we nzatanga icya 10 ni ukuri Imana ishimwe abandi bavuga ngo yombonye ubwitange bwa korali yo Imana ishimwe we Imana ishimwe ye ubukene nari mfite Imana irantabaye abenshi n'inzitwazo zose batanga barangiza bakayoboka umwami witwa faranga bagatesha agaciro uwiteka Imana yo mwijuru ibyo niko kuri na urabyibonera ni ikivuga ngo ifaranga ririmo riragenda iragenda ryimura imana mu mitima y'abantu benshi imana tugirire neza ngeze ku butumwa bwa kabiri cyangwa igice cya kabiri cy'ubwo butumwa kivuga ngo abantu barimo baragabanuka ku isi ndetse bagiye gushiraho uwiteka arambwiye ngo abantu barimo baragabanuka ku isi ndetse bagiye no gushiraho narabaje ngo ntabwo mbyumvise kubera iki ibarurisha mibare rigaragaza ko abantu barimo kwiyongera ubwo munsi ku munsi ndetse barimo badushishikariza kuringaniza imbyaro urambwiye ngo abantu baragabanuka ku isi ndetse bagiye no gushiraho barajya hehe baramarwa n'iki Imana irambwira ngo barimo barahinduka inyamaswa ndavuga nte gute irambwira ngo ibiranga umuntu yamuhaye bimutandukanye n'inyamaswa ni ibintu bibiri gusa bimutandukanye n'inyamaswa iyo ibyo bintu bitakiriho uwari umuntu abari inyamaswa ndavuga nti gute irambwira ngo icyambere yamuhaye yamuremye mu ishusho yayo musome mu gitabo cy'itangiriro igice cy'amaye igice cya kabiri imana yaremye umuntu mu ishusho yayo irambwira ngo kumurema mu ishusho yayo byari kumutandukanye n'inyamaswa zose umuntu aremwa asa n'imana ngo ari ku ishusho yayo abenshi ntawe bagifite narabaje nti gute ubwo mbivuze naruta yibaza ngo ubundi imana isa gute Imana ni umuzungu ni umwirabura ni umuhinde ni umwarabu ni umushinwa isa n'abandi Imana yarambwiye ngo nzababwire ngo suku isa yarambwiye ngo nzababwire ngo yubwayo ni urukundo Imana ni urukundo irambwira ngo kamere yayo ukwisa isura yayo ni ubuntu impuhwe imbabazi n'urukundo nibyo biyiranga Imana niyo ngiyo n'ukwisa irangije irambwira ngo hanyuma iremye umuntu icyo yamuhaye n'ubumuntu ubumuntu nibwo buranga umuntu bukamutandukanya n'inyamaswa zose irangije ambwira ngo ubumuntu n'ubuntu impuhwe imbabazi n'urukundo noneho umaze kumva ko umuntu asa n'Imana Imana yaremye umuntu Imana ubwayo n'urukundo rurangwa n'impuhwe n'imbabazi hanyuma umuntu n'ubumuntu nabwo burangwa n'impuhwe n'imbabazi n'urukundo uko niko umuntu asa n'Imana bivuga ngo Imana n'urukundo umuntu n'ubumuntu hanyuma ubumuntu ni impuhwe imbabazi n'urukundo ngira ngo mwamaze kumva uburyo isura y'Imana ariyo yahaye umuntu umuntu asa n'Imana irangije ambwira ngo abantu b'iyi minsi abenshi bamaze gutakaza ubumuntu kuba baratakaje ubumuntu batakaje n'isura y'Imana ntibagisa n'Imana ikindi cya kabiri yambwiye kiranga umuntu yamuhaye kimutandukanye n'inyamaswa zose ni ubwenge yarambwiye ngo yamuhaye ubwenge kugira ngo mutandukanye n'izindi nyamaswa zose irangira mwangu ariko abiye iminsi nta bwenge bagifite abasigaranye ubwenge ni bake cyane ndumirwa ndavuga koko uyu minsi nta bwenge abantu bafite cyangwa bwaragwiriye ndavuga nababwiye ko nagize amari yo kwigeje twaraganiraga nararibazaga naribwiraga uko mbyumva ndavuga ni mbere yo kumbwira gutyo wabanje kureba indege bakoze ureba ibyogajuru bakora ureba za computer ureba ibintu bamaze kugeraho barimo gukora koko nta bwenge cyangwa bwaragwiriye irambwira ngo ubwo si bwo bwenge ngo ayo ni amaco yinda irambwira ngo ubwenge nyabwenge ni ukubaha uwiteka dore umurongo yampaye gusoma rambura bibiliya yawe dusome zaburi
Zaburi ijana cumi na rimwe umurongo wa cumi wonyine. Umva uko havuga. Umurongo yampaye ishaka kunsobanurira ubwenge nyabwenge. Ijana cumi na rimwe umurongo wa cumi wonyine. Haranditse ngo kubaha Uwiteka n'ishingiro ry'ubwenge. Abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri. Ishimwe rye rihoraho iteka ryose. Amen. Abubaha Uwiteka bafite ubwenge nyakuri. Kubaha Uwiteka n'ishingiro ry'ubwenge. Abubaha Uwiteka bafite ubwenge nyakuri. Mu busanzwe iyo hari ikintu nyakuri haba hari n'ikintu pirate yacyo. Bishatse kuvuga ngo iki? Ubwenge nyakuri ni ukubaha Uwiteka. Amashuri waba warize yose, icyiciro cyose cy'ubwenge waba ufite, waba ufite doktora, waba ufite maitrise, waba ufite lisansi, waba ufite imanite, ayo waba warize ayo ariyo yose, iyo nta kubaha Uwiteka kukurimo, ubwenge uba ufite aba ari pirate, nta orijinari yabwo uba ufite. Ubwenge nyabwo orijinari ni ukubaha Uwiteka. Irangije arambwira ngo ab'iyi minsi kubaha Uwiteka bibashizemo. Yarambwiye ngo no muri yo bice 28:28 haranditse ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byandiko kujijuka. Irambwira ngo abiyi minsi rero ubwenge ntabwo ababusiganye ni bake cyane kuko nta kubaha Uwiteka bikibarimo. Irambwira ngo kubw'ibyo abantu barimo bagabanuka ku isi ndetse bagiye no gushiraho. Ngeze ku butumwa bwa gatatu. Ubutumwa bwa gatatu Imana yarambwiye ngo urubanza rw'imperuka ruraje. Irambaza ngo nzababaze ngo ese muracyemera ko ruriho? Ndabizi mwese murambwira ngo murabyemera ko ruriho, ariko nubwo mubyemera musa n'abataruzi n'abataruha agaciro. Irambwira ngo abantu nta gaciro baruhaye, genda urubibutse, ubibutse ko urubanza ruhari kandi ruje. Irambwira ngo dore ikimenyetso byerekana ko batarwiteguye. Aka kanya mwese muzi ko igihano kizaba kirimo ni urupfu ndetse rw'iteka. Irambwira ngo nzababaze ngo ese aka kanya ubushinjacyaha bukugezeho bukaguhereza dosiye yawe, warezwe, ufite ikirego mu rukiko, kandi igihano kirimo ni igihano cy'urupfu n'utsindwa n'urubanza. Wenda mu Rwanda igihano cy'urupfu muri 2017 cyavuyeho, ariko tuvuge nko mu bihugu birimo igihano cy'urupfu, bakakubwira ngo igihano uzahanishwa ni igihano cy'urupfu n'utsindwa n'urubanza, akira dosiye yawe. Ndagira ngo nkubaze, icyo gihe nicyo gihe cyo kubaka inzu ihenze? Niyo gihe cyo kugura imodoka ihenze? Ese wasigara wibaza iki umutwe wawe, usigara utekereza iki? Ese wasigara niye mishinga umutwe wawe? Ndahamya ko ibyo byose wabitera umugongo, ahubwo nicyo gihe cyo gushaka abavoka umwe, babiri, batatu, ndetse bashaka bakagera muri barindwi, bakungikanya amategeko byaba ngombwa n'ibinyoma, ariko bakaba ngombwa ko bagukuraho urubanza rukuri imbere, bagukiza urwo rupfu rugusatiriye. Nyamara b'iyi minsi mubona urubanza baruha agaciro? Ese mubona basa n'abiteguye kuzitaba urubanza rwose, cyangwa basa naho ntarwo nta rukiro rwarangiye? Imana yarambwiye ngo mbibutse ngo ruracyariho. Yarambwiye ngo ikimenyetso cyerekana ko nta n'agaciro mwaruhaye ngo ubu mwese uko muri aha ngaha, mwese uko mukurikiye iyi televiziyo, mwese abenshi nta nubwo dosiye muyizi. Dosiye ntabwo muyizi, ntimwigeze munayisoma. Kandi ikintu gitangaje ni kimwe, umucamanza mukuru ubundi iteka iyo agutumiye mu rubanza bwa mbere icyo akumenyesha n'icyo urego, nicyo gikorwa cya mbere gikorwa mu rukiko. Umucamanza mu bucamanza hose icya mbere bakora ni ukumenyesha urego icyo arego. Umucamanza wacu mukuru ariwe Kristo, icyo yakoze nawe mbere y'uko asubira mu ijuru, yasize avuze anandikisha dosiye yawe. Akanya rero karageze. Imana yabishatse niyo yatumye ufungura iyi televiziyo, kwari ukugira ngo uyu munsi wa none wibutswe urubanza ndetse uhabwe na dosiye yawe. Ngiye kuyigusomera rero, singe nayanditse, singe nayihimbye, ahubwo ngiye kuyigusomera. Kandi uko nyigusomera niko imeze, ni nako iteguye, byanze bikunze uzahura nayo. Ahasigaye kuyigusomera n'izampuhwe z'Imana
urukundo Imana igukunda nirwo rwamvanye mu byo nayo ndimo rwo byose nirwo rwatumye urugo rw'ingo zanjye zose zihagarara zivaho nirwo rwatumye nduyu nguyu kugira ngo nzaze twongere duhure nindangiza nkumenyeshe dosiye yawe kubera ko Imana yifuza kutazatsindwa urubanza ugiye kurambura bibiliya yawe rero dusome dosiye urareba muri Matayo ibice 25 umurongo wa 31 kugeza 46 Matayo ibice 25 umurongo wa 31 kugeza 46 bya Yesu fata bibiliya yawe dusome 31 kugeza 46 umva uko handitse umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga yose azakoranirizwa imbere ye abarobanure nk'uko umwungeri wabanura intama mu ihene intama azazishyira iburyo bwe naho ihene azishyira ibumoso umwami azabwira abari iburyo bwe ati nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha murage ubwami bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi kuko nari nconje muramfungurira nari mfite inyota mu mpicyo kunywa nari umushyitsi murancumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari ndwaye muransura nari mu nzu y'imbohe muza kundeba abakiranutsi bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje turagufungurira cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa kandi twakubonye ryari umushyitsi turagucumbikira cyangwa wambaye ubusa turakwambika kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari hanyuma y'abandi ari njyewe mwabikoreye azabwira n'abari bumoso bwe ati muvaho ndi mwabivume mwe mujye mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be kuko nari nconje ntimwamfungurira nari mfite inyota ntimwama icyo kunywa nari umushyitsi ntimwancumbikira nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwansura nabo bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota cyangwa uri umushyitsi cyangwa wambaye ubusa cyangwa urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe ntitwagukorera azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari hanyuma y'abandi nanjye mutabinkoreye abo bazajya mu ihaniro ry'iteka n'abakiranutsi bajye mu bugingo buhoraho umwami Yesu adutabare kandi atugirire neza amen haleluya imana igira neza cyane kubera urukundo gukunda yanze ko wavanwa mu mubiri utongiye kwibutswa dosiye kugira ngo ugire icyo ukora uzabashe kubona ubugingo maze gusoma idosiye nawe urabyibajije ndagira ngo nkubaze uretse impuwe n'imbabazi z'imana aka kanya yaba atari njyewe narinjira ahubwo akaba ari Yesu waruje guca amateka guca urubanza yari kugushyira hehe kugira ngo umenye neza aho ugomba kujya banza utekereze ku byo kurya byawe mu rugo rwawe mu nzu yawe ka gafuka k'umuceri ka kawunga utereka mu nzu wibaze ngo nabashonje bangahe bahembukira ku isahane yanjye hanyuma umenye niba ari kubona ubugingo cyangwa ari ugiye kurimbuka tekereza abarwayi uzi ku bitaro hari abantu baho bahezeyo hari abarwarirayo bakanaherayo babura n'ubagemura babura n'amazi yo gukara babura n'ubageraho kandi wowe wicaye unezerewe uri muri rimba izijana n'umunani gendu mu Kristo nzahora ndiwe ukibaza ngo mwi cyangwa mwijuba akibaza ngo koko uriwe nawe wibaza urugendo uri mujyamo imfungo zifunze usuye zingahe ucumbikiye bangahe wambitse bangahe kufite imyenda ukajya niya gusagutse irunze mu rugo yabuze n'ikikora wambika bangahe hanyuma ubone kwibaza ngo wari kujya mu ijuru ndibuka kera tukira bagaturika twajyaga turima ngo twaremewe kuzajya mu ijuru niho twese tuzishima iteka twaremewe kujya mu ijuru cyangwa n'ukurikorera ariko si wo gusa namwe muri mu Kigali n'abarokore bari mu Kigali nabagezemo nabo nsanga bafite izisa n'izo ngizo baririmba hari aho nageze numva baratera gakorazi ngo tuzajya mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tuba twarigezemo hejuru ryahumwe koko muzaguruka ikinyoma cyambaye se muzaguruka mugiye mu rubanza cyangwa muzaguruka mucitse urubanza aho naho kwibaza
byanze bikunze urabizi warabisobanukiwe ku imirimo yawe byanze bikunze zagushyira mu rubanza buri wese azacirwa urubanza akurikije ibyo yakoze ayo namagambo ntahimbye namagambo y'abari Danieli yaba araberetswe mbere yose ko buri wese ibyo yakoze ibyo bizagaruka buri wese azahemberwa ibyo yakoze ayo namagambo yanditswe muri bibiri y'ahantu henshi hatandukanye ndetse kugera mu byahishuwe na Yohani yarabyeretswe ngo ibitabo birabumburwa buri wese acirwa urubanza hakurikijwe ibyo yakoze Yesu waruzi neza icyo azabaza niwe mucamanza yanze kurindageza abantu ngo nawe yivugira gusa ngo muzacirwa urubanza mukurikije ibyo mwakoze bibaye kuvuga ngo nibyo mwakoze ubwo abapasiteri duhita twambara amakote ngo Imana ishimwe ubwo Imana ntabwo izabura kuduhembatura abapasiteri abarembye batari ko natwe turaririmba turarepeta twaguze n'ibyuma imirimo tukayirundanya twubatse n'insengero nyamara Uwiteka atuma Yesu Kristo kubwira abantu Kristo ari uzaca urubanza yasize avuze n'akanwa ke icyo azabaza abantu ntabwo azabaza abapasiteri ko ari abapasiteri ahubwo azababaza aho bagaburiye bashonje ntabwo azabaza abapasiteri ko ari abapasiteri ko banigishije neza abantu bakajya mu mwuka azababaza abambaye ubusa bambitse bishatse kuvuga ngo icyo nicyo azabaza buri wese witeguye ute urwo rubanza mwene data urubanza urarubona gute ndimondagana ku musozo twabwiwe kenshi nawe warabibwiwe ndetse no muri biriya biranditse ko imirimo mukora izabaherekeza baragiye kandi imirimo yabo irabaherekeje koko Imana yamwe ngo izabaherekeza ngo koko izabaherekeza ngo ariko igitangaje ni kimwe ikintu cyose giherekeje umuntu kijyaho agiye ntabwo ari cyo kimuyobora wajya kiba kiri inyuma kiramuherekeje bijadamo ngo kizajya huzajya niba ugiye kurimbuka izaguherekeza hari ukundi se nyine ahantu uzajya niho izajya kuko ni uguherekezwa n'imirimo ariko Uwiteka Imana yo mu ijuru itabasha kuyoba no kutuyobya itabasha kubeshya yarambwiye ngo mukuri kuzuye iyi mirimo tuvuze muri Mateyo 25 ntabwo izaherekeza uwayikoze ngo iyi niyo mirimo yonyine ibasha kugenda imbere y'uwayikoze ni nayo ibasha yonyine kumukingurira hanyuma indi yakoze ikamuherekeza bishatse kuvuga ngo iki kugabura umushonje bizankingurira kuba pasiteri bimperekeze nimara kugerayo banyambika ikamba ry'ukundi pasiteri gye mbibabwira ndi pasiteri nabibabwiye mu buhamya ikigaragara cyo nuko kuba pasiteri sinabikangisha kuko ntibizankingurira ahubwo gusura umurwayi bizankingurira kugabura umushonje bizankingurira kwambi kwambi ubusa bizankingurira hanyuma ningerayo mpabwe ikamba ry'abavuga butumwa nka pasiteri umwigisha mwiza niba nivuze ndi pasiteri nkavuga n'imirimo yanjye ubwo ngira ngo diakoni yiyumvise ngira ngo muririmbye yiyumvise sinzi niba hari utiyumvise wamaze gusobanukirwa imirimo izagenda imbere nizaherekeza izagenda imbere nizadukingurira hanyuma izaduherekeza tuzayihererwa amakamba kandi zagenda imbere n'itegeko kuko utazayikora zarimbuka hanyuma izagenda inyuma si itegeko kuko hari n'abazagera batarakora ayo makamba ntabwo abantu bose bagomba kuba baririmbyi ntibagomba kuba bavuga butumwa kandi bazajya mu ijuru bishatse kuvuga ngo imirimo ya kabiri iherekeza si itegeko ahubwo ni amakamba tuzahabwa tugezeyo ariko imirimo ya mbere iriya navuze ikingo yanditse muri Mateyo 25 iyo ni itegeko kuko utazayikora zayihanirwa abo yabwiye ngo mumve imbere mwankozi zibi bimwe mujye mu muriro wagiye wagenewe Satani n'abamarayika be yababwiye n'impamvu aboherejeyo yababwiye ngo ubwo nari nconje ngira ngo ntabwo ndi busubire mu ijambo mwabisobanukiwe kuko narisomye kandi nawe urarifite uzakomeza urisome ni nayo dosiye yawe ugiyisoma kenshi kugira ngo wibaze ngo mpagaze nte muri uru rubanza runtegereje ndarangije Yesu abaho umugisha tugiye gusenga Imana Imana yarambwiye ngo sinzasengere abihana ba bandi bayatura ngo ndatsinzwe ahubwo nzasengera abahiga abafata ingamba bafata imihigo mishyashya umaze kumva ubutumwa umaze kumvira ijambo ufashe ingamba ki ndagira ngo wiherere gato nushaka kuba uvuye kuri YouTube cyangwa ugumye ukurikire ariko tugendane mu gusenga ubi ku mutwe wawe dusenga Imana usengere imihigo uhize ingamba ufashe uhereye uyu munsi nicyo cyatumye Imana ikurinda urupfu ikakurinda ibyago byose byahise kwari kugira ngo ushyitse ku uyu munsi
kwari ukugira ngo ubanze wumve ubutumwa, hanyuma numara kumva ubutumwa ufate ingamba nshyashya, kuko Imana yiteguye kukubabarira ibyatambutse byose, uhereye none igahera guhera uyu munsi ukuzitwara umaze kumva ukuri no kugusobanukirwa. Reka dusenge Imana. Nyakubahwa Mana nkuru mu izina rya Yesu Kristo, turagushimye kandi turaguhimbaje. Papa, ubuhamya n'ubutumwa wampaye ndabuvuze, ubutumwa bwawe mbuvuze bwose uko bwakabaye, ndumva nta kintu ngiyeho, nta nicyo ngabanijeho mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Nsengeye abantu bawe abafashe imihigo mishyashya, abafashe ingamba shyashya, ndabasengeye buri wese mu myanzuro afashe, mu byo yemeje agiye gukora, umurinde umubi n'imitego ya Satani mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo, Satani wibagize imihigo, Satani urindagiza abantu, ndamucyashye mu izina rya Yesu Kristo. Reka umuntu wese uhiza azahigure, kandi uhereye none bizabe bishyashya, azandika amateka mashyashya, maze nawe nujya kumucira urubanza uzahere ku byo yakoze amaze kumenya ukuri. Ibya mbere byose ubyirengagize, ubijugunye mu nyanja yo kwibagirwa. Ndagushimye ko bikoze nk'Imana. Nsabiye umugisha abantu bose bakurikiye ubu butumwa, nsabiye umugisha. Ariko ikintu narenguriye kubakorera nibagiwe ni igiki? Aho nubona uririmba indirimbo waba umuhanzi w'isi, n'abandi babyishatsemo kuririmba bikanga, ariko se icyo uhembye Imana ni iki? Suko amazu utwana twa rubanda udusambana natwo, suko wahangayikishije ababyeyi, ntigezaho kwicuza ako kaguru kinisha umupira, abandi ntiyacitse bari bafite ubushobozi bwo kukurusha no gukina, none se Imana se yashyize amahirwe ku buzima bwawe? Fite inyenye mwiruke izo nyenye, ariko ari udutambaro twakozwe n'abana b'abantu, ntago ari Imana yadukoze. Genda gake ziri igikangisho cyo gukora ibyaha no gukora mu jisho ry'Imana. Koko buri umusirikare ufite amanyenyeri umugore wawe ahangayika yicuza icyatumye agushaka, ushobore kurinda igihugu ariko kurinda urugo rwawe bikunanire? Koko ubyare hirya no hino umugore wawe umuhangayikisha yicuza icyatumye agushaka? Yemwe, nimudukize. Kintu Imana yari ikwiriye kubakorera ni ikihe? Ni igiki? Yaguhaye ubutunzi, yaguhaye amazu n'amayetaje, ariko urasaminda ukajya kuyikuramo ngo wasamye utabishaka. Abana babamariye muri tuwarete no mu masashi yitwa pridance, harya ubutaka buzarumbuka gute ari mwe muri kubwuzuzaho ibizira bwuzuyeho intanga? Abana baririra mu matuwarete mwabamaze mubica. Wa musore we nubaka urugo, ariko umukobwa akubwira ngo narasamye ugahita ushaka amafaranga ukajya kuyikuzamo. Harya ejo nushaka umugore akabingumbara? Aho ntuzifuza abana wishe birwa ukuramo inda, none kuri kuzikuramo ejo nushaka umugabo? Ntuzifuza abana watsindagiye muri wese? Uretse ko iyaba wari ubizi ukabimenya, uzi igihe umaze ariko ntuzi imisi usigaje. Ese imbere y'umuremyi abo bantu ushyira mu matuwarete uzisobanura ngo iki? Nimudukize njye n'urusabibu rwanjye. Bakristo, bakristo bene data mwabagabo Imana yashyingiye, kabaha abagore mwana ricaguriye mugahitamo abo mushaka, ukemera ko uzamukunda ukamuguyaguye, ni gute uca inyuma y'uwo mwashakanye? Kabiri, umugore wawe uzi ko aheruka ijambo ryiza ukimurambageza ngo ni akazuba ko mu museso, wowe ngo ni amazi yo kwite, utwo tugamba duheruka kiri iwabo ariko akigera iwabo ikibabaje yahindutse umukozi wo mu rugo, kandi umwana wa rubanda muhuye umuhobera nyegera neza nyegereza ayo mabere ariko nkugurira amavuta nikoye. Kuki ubaye ruhaye? Harya ayo mavuta ahenze ugurira abana ba rubanda uyaguriye umugore wawe, ntago we yahumura, ntago yahinduka uwo kwifuzwa? Nkugurire telefone, hari ibintu bintangaza. Rige njya mu materaniro gasanga abana b'abakobwa bafite amatelefone ahenze, mu gihe abahungu usanga bafite udutelefone twa feke, kandi abahungu barakora ariko abakobwa ntibakora. Mu makorariye kadata ayo matelefone. Ikindi kantu nakuboneye, hari abakristo ujya ukora kuri telefone zawe, wayikora akayigurira nk'igisika
naho ni biteye isoni birimo WhatsApp ntiwarunguruka kubera ibintu birimo eske inkubi gukubise cyangwa urupfurukaza ugira ngo wazamuka ikirere wajya mu ijuru niyo telefone niba telefone yawe yuzuye ibikoza soni utabyereka abantu ugira ngo warizamukana mu ijuru nimudukize ikintu nari nkwiriye imana durije hamwe ituzana mu sengero dutandukanye twabatijwe mu mazi amwe imana itanze umwuka wera ntigira uwihereza w'abahutu nta mwuka wera w'abatutsi nta mwuka wera w'abatwa nta mwuka wera w'abarundi cyangwa abakongomani twese duha umwuka umwe kuko tudatari umwe ariko ayamoka ava he y'abagande n'abanyarwanda ayamoka ava he y'abanyafurika amoka ava he y'abazungu n'abirabura kuwatubumbye waturemye ari umwe imana yaremye adamu na yeva nyuma itongeye kurema abandi bantu none kuki twuzuye ubugome n'inzangano mbere ya byose turagushimye mwami uwiteka duhimbaje izina ryawe ryera ry'icyubahiro ni wowe ukomeye mu isi ndetse no mu ijuru izina ryawe ni iryera uri imana yo kwizerwa mu mahanga yose yo mu isi uri imana yo kubahwa n'ibyaremwe byose ndagushimiye mwami Yesu niwe wigishije intumwa zawe gusenga urababwira ngo nibasenga bajye bavuga ngo data wa twese uri mu ijuru mana uri mu ijuru ntago uri hano mu isi utetse ijabiro uri mu ijuru ibyiyita imana bibarizwa hano byose ku isi ibyo twumva ngo za eliminata roza kuruwa n'ubufarumaso za ryangombe na nyabingi n'ibindi byose tujya twumva by'ibigirwamana ibyo byose biboneka hano mu isi nta na kimwe gituye byibuze no mu nyenyeri zo mu ijuru ibyo byose biri hano ariko wowe uwera wa Isiraheli izina ryawe ryubahwe n'abami n'abakomangoma ryubahwe n'abakomeye n'aboroheje izina ryawe ryubahwe icyo ushaka kibe mu Rwanda kibe muri Afurika izina ryawe ryubahwe ndagushimiye ngewe uwambaye kubura no gupfa kuwemeye ko nongera kuvuga izina ryawe ryera urakoze Yesu umwana w'intama w'Imana kubwo ubutumwa ugiye gutambutsa mu matwi ya benshi y'abatuye isi unyemerere mba impanda wowe wivugire mbakanwa kawe ubigikoresho Yesu Kristo mbigikoresho weho ndakubera akanwa wowe wivugire urakoze Kristo Yesu kugiye kubana nanjye komeza utegeke kandi uganze cyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Kristo Yesu amen muraho muraho yemwe Yesu nashimwe cyane nanone nongeye kugaruka ni Riziki Chantal ndi umukobwa ushima Imana kubw'ibyo ndakora umurimo w'uwantumye hakiri kumanywa kubw'ibyo rero nabateguriye ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abaroma ibicumunane umurongo wa 12 ariko mbere yuko turyinjiramo wenda bamwe ndabizi muri kwareba abari kunyumva ndasuhuza bene data bari muri bihugu bya Afurika Burundi Congo Uganda ndetse na Zambia mwaco mabwanje muraho yemwe ndabasoje cyane n'ahandi Amerika muraho neza bene data abakunzi ba Yesu ndetse ni Burayi na Zaziya muraho Yesu Kristo umwami wacu nashimwe cyane ndabishimiye kubw'ibyo reka turebe rya jambo ibicumunane tabo cy'Abaroma Paulo urwandiko Paulo ni umwe yandikiye Abaroma gice cya 8 umurongo wa 12 haragira hati nuko rero bene data turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama amen
Pawulo hano aravuga ngo nuko rero bene data turi mu mwenda ijambo umwenda ideni rirahangayikisha ahangaha nabasha kuvuga ko ijambo umwenda ideni iyo uya n'umuntu bereye mu mwenda bigutera guhindura inzira kuri bamwe iyo udafite ubwiyo bizagutera gukikira ugaca kure kandi mwari wari ufite urugendo rw'inzira ya bugufi ariko ibyo byagutera kujya guca kure byagutera gusubira inyuma kugira ngo wamwishyuze atakwishyuza niba ari ikintu kibuza amahoro ku bantu bagize ikibazo cy'amadeni nka ya banke bakavuga ngo tuzaza n'urugero bakakwandikira bakubwira ko bazaza guteza ibyo kuko wabuze ubwishyu ndamya ko muri iyo minsi nta biryo byiza byakuryohera nta modoka wagendamo uzi ko bazaza guteza ibyawe ngo wumve umunyenga umva wenda niba ari no mu rubyiruko yaba baki nta nkumi nziza yagusekera uzi kwejo bazaza cyangwa umugore niba uri umugabo ngo agusekere cyangwa azunguze amabuno bigufate uzi neza kwejo bazaza guteza ibyawe nta matera nta hantu waryama ngo wumve usinziriye kandi uzi neza ko ejo ibyawe bizatezwa niba ari ikintu gihangayikisha ideni ribamo ideni ryatuma ugenda wivugisha ideni ryatuma ucika igihugu kubera umwenda nuko hanga Pawulo arandika ngo nuko rero bene data turi mu mwenda wakwibaza ngo ideni ifite imana ni irihe si uwa kamere y'iyi mibiri ideni riri hano hejuru kwa data wa twese ni mfite arihe deni kabandi yabahaye ingo kabandi yabahaye amadiplome bize bakarangiza ikabaha akazi kabaha amamodoka kabaha ibishoro bagacuruza bagakomera wewe ukaba ukennye ideni ifite imana ni irihe niryo tugiye kureba si uwa kamere y'imibiri yacu ku buryo twakurikiza iby'iyi mibiri ni ukuri ahangaha nuko Pawulo yari yavuze ngo kuko niba mukurikiza ibya kamere y'imibiri muzapfa gukurikiza kamere muntu iby'umubiri ushaka iby'umubiri urarikira inshuro nyinshi iby'umubiri urarikira aba ari icyaha bikunze kuba bihabanye cyane n'iby'umwuka ashaka ariko nanone yavuze ngo nidukurikize ibya kamere y'umubiri nitwite kuri rya deni ryo mu ijuru no gupfa tuzapfa tuzibagirana ntago tuziruka ideni ntarindi banza wibaze icya mbere mwene data kuba udasara abandi bagasara we watanze iki umwuka usarisha abandi ugira ngo satana ayobewe ahantu urara aho ushyira umusaya ese ugira ngo nukuri ufite ibigango reka da ndakurahiye nubwo wowe uterura ibyuma wakwiruka uburanga ntibwakubuza gutoragura amasashi ntibwakubuza gukubura imihanda cyangwa amayira y'abantu ntibwakubuza yewe amashuri ntiyakubuza ubwenge bwinshi ntibwakubuza gusara kandi warize banza wibaza impamvu udasara kandi abandi basara bigakunda kabiri uragenda mu nzira imodoka zigucaho amamoto amagare yewe no mu ndege kandi tujya ya ndagira ngo mbabwire ko imisozi yose atari kwirumbuka hari imisozi itarumbuka ahatera ariko ahangaha imana iravuze ngo umukunzi wanjye yari afite isina y'umuzabibu ku musozi urumbuka ngo ni uku iyo sina ahangaha ngo ararutabirira arurimburamo amabuye bene data hari imisozi itera we hari ahantu ugera ku butaka ugasanga ni agasi hari aho bafumbira bikanga byagera nyuma bakatera amashyamba kuko babona nta maburaburizo y'imyaka hari ubutaka butera ariko imana iravuga ngo umukunzi wanjye yari afite isina y'umuzabibu ayishyira ku musozi urumbuka arayitabirira icya mbere aratabira azana abavugabutumwa azana abahanuzi azana abanyamasengesho azana abapasiteri azana abashumba aratabira kuko iri mu murima urumbuka burya ya makorari yakunyuze imbere aririmba imana yaratabiraga
baba ndi bose bakunyuza imbere bakuyanisha ibyaha ngo arimburamo amabuye. Hari amabuye yari akuriho benshi murabyibuka, arimburamo amabuye, amabuye ya bya bikabyo, amaherena, rouge à lèvres, ibyo byose byo kwepingoye ya ibisuko, arimburamo amabuye, ararimbura. Hari ibintu abarokore ndabyibuka muri iki gihugu cyacu mutahangaraga kwinjira na hera h'Imana, mubifite mudasiga inzara amarangi, murwanyiriza kuguma uko mwahamagawe, uko Imana yabaremye, kuko muri ishusho, muri ubwiza bw'Imana. Ariko umwanzi araza akajya abateraho amabuye, abahindanya uko Imana itabaremye. Nuko arurimburamo amabuye, uwo murima aratabirira, arurimburamo amabuye, ateramo insina y'umuzabibu ngo y'ubwoko bwiza cyane. Bene data, Imana iguha agakiza. Yari yabonye ubwoko bwiza kandi yagufashe mu muryango, wenda bene wanyu batakwemera, imiryango itakuzi, ariko yikwitegereje, ikwitegereje uri no mu buraya, Imana yitegereje uri umusinzi, ibona wava mu bwoko bwiza. Imana ikwitegereje uri umusambanyi, Imana ikwitegereje uri umutinganyi, ibona wayivira mu bwoko bwiza wakwera. Nuko Imana irangije ngiyizana muri wa murima urumbuka. Nuko ubwo rero arangije ngo rwubakamo inzu y'amatafari ndende. Inzu y'amatafari ndende nicyo bita gusumbishwa abandi. Nakunze kubibona abadini, ari amadini menshi, ariko navuga ngo sinjya mbona abantu babwirana urugero si ugusebanya, kandi muzabyitegereze hano iwacu. Sindumva abantu babwira abasilamu bagiye gusenga ngo mudusengere. Reka reka, nagiye kubona nkabona kera twajyaga ikibeho ntago abantu batubwiraga ngo tubasengere. Ariko mu rwego rwa kirokore iyo twagiye gusenga habe n'abasinzi baratubwira ngo mudusengere. Se mwibutse kudusengera kubera iki? 80% bafite amakuru ko twebwe duhura n'Imana 100%, ku mpamvu z'umwuka wera, ku Imana ivugana natwe. Niyo mpamvu bizera n'amase kwerike yadushyizeho inzu y'amatafari ndende. Ikindi korari basha kuva cyangwa ugikazi Kigali yajya ni Burundi, yajya n'Amerika, yajya ivuye mu Rwanda, kubera ko ari inzu y'amatafari ndende ikakirwa. N'abahageze bakavuga ati dore abantu b'Imana, yubakamo inzu y'amatafari ndende aho tugeze ati abakozi b'Imana baje. Nuko irangije ahangaha yavuze ngo acukura mu rwina, ya icyari gisigaye Imana imaze kubazana mu buturo bwera, ibakuye mu buraya, mu kwiba, mu gutobora amazu y'abandi, irangije yewe nta kitakoze, irabakarabya, ibakiza kunywa ibiyobyabwenge, ibakiza ibyo byose, irangije icukura urwina. Yarucukuye ivuga ngo ngiye kubona ibitoki nzabure naho mbishyira, ni insina y'umuzabibu. Yari izi neza ko abo yarangije guhishingano z'ubwarimu, ubupasiteri n'ubushumba, abo yahaye uvuga butumwa, abo yahaye impano z'ubuhanuzi no gusengera abarwayi, igiye kubona ibitoke kazabura ibikwiza icyo bita imbuto. Ariko igiye gutungurwa uko inyarukiye mu rutoki igasanga ni ibikoma gusa, ni ukuririmba gusa, ni amasengesho yonyine atagira imirimo. Yanyaruka yajya kureba igasanga ni ukuri, ni ubuhanzi gusa, abantu bari kwiyemera, bari kubeshya ko ari bo bakomeye. Nari n'abavuga ngo naraguhanuriye, we wamenya ubuzima bw'umuntu umva ko uri umuhanuzi, ngo none ngo ibyo naguhanuriye ngo byarasohoye, ngo kuki ngo utibuka kuzana ituro? Yewe na Yesu wahagurutsaga ibirema ntabwo yabwiraga bya birema ngo nimuzane ituro. Nuko ntabwo Yesu yajyaga ahumura impumyi ngo narangiza abahumishije ajye kubifuzamo, kandi ari umwana w'Imana, kandi iyo bavuze ngo muzane ituro twitwaza ko turi ha Imana. Nuko arangije yatunguwe no kubona byera indibu za nsina. Aha ngaha Imana iravuga ngo yemwe baturage b'i Yerusalemu nimudukize. Imana itanze abagabo, ikintu yari ikwiriye gukorera
aye urutoki rwayo yibagiwe ni igiki ko bamwe yabafashe muri ababoyi abandi muri abayaya bamwe ndabizi mwagiye mu migi ikabagirira neza bamwe cyenda na kane yabatoraguye mu rudupfubyi ibasubiza mu mashuri muri kamurarangiza abandi rabashyingira bamwe bajyana mu mahanga za Amerika mujya guturayo ibi bihugu bya Afrika muragenda Imana ibaha imibereho ariko yemwe rimwe aragiranye amasezerano yuko muzayikorera kugeza mupfuye ariko dore ikibazo Imana iri kubaza ngo ni mudukize nyuma y'iyo neza yose yo kubaha no kubyara no guheka abandi barabuza abana abandi bararwaye baraheza mu buriri imyaka myinshi iravuze ngo ni mudukize njye n'uruzabibu rwanjye ikini nari nkwiriye kubakorera ni iki ku buryo mwagera iburaya mukango zisoni mwaravuye inaha mu Rwanda muri abapantekote mutadefiriza za mwuzura umwuka wera ariko mwagera muri Amerika umwuka wera agahita zimira ni mudukize ikini nari nkwiriye kubakorera naba naribagiwe ni ikihe cyatumye mbajyana mu maministeri kugira ngo mugire umumaro nabajyana mu bigo bya rero ifubye ahubwo mukarya imitungo yabo abajyana mu mwiko z'ubucamanza ahubwo mukarya ruswa mukarenganya abapfakazi mukarenganya indushyi ni iki nari nkwiriye gukora ntabakoreye yemwe yemwe ni iki naba naribagiwe nabashyira mu buyobozi no mu nteko z'ubuyobozi no mu buministre mukahagera kandi mwabahanya ariko ikintu nari nkwiriye kubakorera nibagiwe ni igiki aho nubona uririmba indirimbo waba umuhanzi w'isi n'abandi babyishatsemo kuririmba bikanga ariko si cyo uhembye Imana ni iki si uko amaze utwana twa rubanda udusambana natwo si uko wahangayikishije ababyeyi ntigeze aho kwicuza yewe koko gukina umupira ntababigerageje bikanga ako kaguru kinisha umupira abandi ntiyacitse bari bafite ubushobozi bwo kukurusha no gukina none se Imana se yashyize amahirwe ku buzima bwawe none se nk'umukinnyi w'umupira iyaremye ijuru n'isugira ngo ntagure umuntu w'Imana ntago mbwira abantu basenga gusa ahubwo ndabwira abatuye isi mwese yaba abapolitisiye yaba abasirikare majoro ba general abakoroneri abakapiteni bande bose bafite inyenye mwibuke izo nyenye ariko ari udutambaro twakozwe n'abana b'abantu ntago ari Imana yadukoze genda gake ziri igikangisho cyo gukora ibyaha no gukora mu jisho ry'Imana kuko buri umusirikare ufite amanyenyeri umugore wawe ahangayika icuze icyatumye agushaka ushobore kurinda igihugu ariko kurinda urugo rwawe bikunanire koko ubyare hirya no hino umugore wawe umuhangayikisha yicuze icyatumye agushaka yemwe nimudukize kintu Imana yari ikwiriye kubakorera ni ikihe ni igiki yaguhaye ubutunzi yaguhaye amazu n'amayetaje ariko urasama inda ukajya kuyikuramo ngo wasamye utabishaka abana babamariye muri tuwarete no mu masashi yitwa Prudence harya ubutaka buzarumbuka gute arimwe muri kubwuzuzaho ibizira bwuzuyeho intanga abana baririra mu matuwarete mwabamaze mubica wa musore we niyubaka urugo ariko umukobwa akubwira ngo narasamye ugahita ushaka amafaranga ukajya kuyikuzamo harya ejo nushaka umugore akabingumbara aho ntuzifuza abana wishe biri gukuramo inda none kuri kuzikura mejo nushaka umugabo ntuzifuza abana watsindagiye muri wese uretse ko iyaba wari ubizi ukabimenya uzi igihe umaze ariko ntuzi imisi usigaje ese imbere y'umuremyi abo bana ushyira mu matuwarete uzisobanura ngo iki nimudukize njye n'urusabibu rwanjye bakristo bakristo bene data mwabagabo Imana yashyingiye kabaha abagore mwana ricaguriye mugahitamo abo mushaka ukemera ko uzamukunda ukamuguyaguye ni gute uca inyuma y'uwo mwashakanye kabiri umugore wawe uzi ko aheruka ijambo ryiza ukimurambageza ngo ni akazuba ko mu museso
Ewe we. Munamazi yo kwite utwo tugamba duheruka kiri iwabo ariko akigeri iwabo ikibabaje yahindutse umukozi wo muruko kandi umwana wa rubanda muhuye umuhobera nyegera neza mu nyegereza yo mabere ariko nkugurira amavuta nikoye kuki ubaye ruhaye harya ayo mavuta yenze ugurira abana ba rubanda uyaguriye umugore wawe ntago we yahumura ntago yahinduka kwifuzwa nkugurira telefone hari ibintu bintangaza arike njya mu materaniro gasanga abana b'abakobwa bafite amatelefone ahenze mugihe abahungu busanga bafite udutelefone twa feke kandi abahungu barakora ariko abakobwa ntibakora mu makorariye kadata ayo matelefone ikindi kantu nakuboneye hari abakristu ujya ukora kuri telefone zawe wayikora akayigurira nk'igisika naho ntibiteye isoni birimo WhatsApp ntiwarunguruka kubera ibintu birimo eske inkuru igukubise cyangwa urupfu rukaza ugira ngo wazamuka ikirere wajya mu ijuru n'iyo telefone niba telefone yawe yuzuyeho ibikoza soni utabyereka abantu ugira ngo wabizamukana mu ijuru nimudukize ikintu nari nkwiriye imana yaduhurije hamwe ituzana mu nsengero dutandukanye twabatijwe mu mazi amwe imana itanze umwuka wera ntigira uwihereza uw'abahutu nta mwuka wera w'abatutsi nta mwuka wera w'abatwa nta mwuka wera w'abarundi cyangwa abakongomani twese duha umwuka umwe kuko tudata ari umwe ariko aya moko ava he y'abagande n'abanyarwanda aya moko ava he y'abanyafurika moko ava he y'abazungu n'abirabura kuwatubumbye uwaturemye ari umwe imana yaremye adamu na yeva imitongo yo kurema abandi bantu none kuki twuzuye ubugome n'inzangano hepfo ku murongo wa gatanu hepfo yavuze ngo ngiye gukuraho uruzitiro bakristo bene data maze iminsi mbwira n'abapasiteri ariko ndabwira n'abagabo n'abagore za ruhaya na ruhayakazi inyagazi ndabwira abakristo bamenye imana bakabatizwa bakavuga ngo nemeye kuba umukristo muri kwanga mukajya mu bapfumu kubarara ibigirwamana imana yarabarengeye mukabona kujyana mu bapfumu ni ukuri ijambo riravuze ngo ni ukuri nimudukize ikintu nari mwere gukora urutoki rwanjye nasize ni ikihe ni iki imana yabaribagiwe ku buzima kuri kurya kuryamye mu nzu kutari umusazi ko ufite ingingo zose zikaba ziri ari nzima abandi basaziye mu bitaro abandi baraheze mu nzu z'imbohe abandi basaziye mu magereza none wowe ukaba uri kwidegembya urumva umaze iki tugiye gusenga uwumva hari icyo bimufasheho ace bugufi dusenga imana uwumva ntacyo yamaze ari mu mwenda abereyemo imana ideni ace bugufi dusabe imana imbabazi yego ndagushimye imana ya basogokuruza bacu aburahamu na isaka na yakobo ni wowe wera gusa ni nawe uzaca imanza z'abari mu isi ni wowe uteye ubwoba ni ukorera bemeye guca bugufi hirya no hino ndakwinginze ngo amaraso y'umwana wawe Yesu Kristo abanyureho ubakureho urubanza rwose rwabaregaga kugira ngo utavaho ubakuraho uruzitiro bakanyukwanyukwa kugira ngo data mwiza uburakari bwawe butabakongeza bakazarimbuka ubwo uzagaruka bagahabwa ibihembo byo kujyanwa mu rutazima ndakwinginze ngo ubakureho ibyaha byose byitwa kwibagirwa bikabatera gusambana kwica ni ukuri amoko amacakubiri ubujura ibyo byose ubibababarire utabare ubugingo bwabo wiyerekane nk'umunyembaraga wigaragaze mu ruhande rwa buri wese uramire ubugingo bwe urakoze kubyumvishije urakoze kubejeje mana data nyirisiri ijuru baje bakugarukiye nka wa mwana w'ikirara unyemerera ubakize ubucu rubaha ikanzu yera mu izina rya Yesu Kristo bongere baba abana mu rugo bahabwe isezerano ariyo mpeta y'isezerano y'uko babaye abana mu rugo isaha n'isaha bakuwe mu mubiri batabarwaho urubanza ni mu izina rya Yesu amen nari ndyamye ari masaha ya saa munani nduhutse
noneho ngiye kubona mbona mwijuru hagati mu kirere hari ingabo nyinshi nyinshi cyane izo ngabo zari zimanukanye amagare menshi ku buryo utabashaga kuyabara yari ameze nk'inyenyeri mu kirere nabwiwe n'ijwi rikomeye sinashimwe nshuti z'imana abakunzi ba Vision TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti kandi twongeye kubatumwaho na mwuka wera w'Imana Imana iduhana umugisha ndabashimiye aho muherereye buri umwe mu ruhande rwe ahabwa umugisha n'Imana amazina ni yayandi rero ni Ngabire Rusi ndabakunda iminsi yose mbifuriza kuba heza h'Imana kandi kubana n'Imana iteka ryose ikindi mbifuriza guhora mwegera Imana Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibampera umugisha ya turabakunda reka dutangire dusenga twinginga Imana tubarageza Imana tuvuga imbaraga z'Imana Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibane natwe ibane namwe itwishimire twese hamwe Imana iduhana umugisha uri data wa twese mwiza uri umukiza wacu tubereye ku rugamba nanone kuri itariki turagarutse tuje imbere y'amaso yawe tugira umugisha wo kunezezwa nawe kandi tugira umugisha wo kuganirizwa nawe Uwiteka Imana girira neza buri umwe wese uri bukurikirane ubu butumwa cyangwa se ubu buhanuzi abashe guhembuka mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'ubugingo kandi buri umwe abashe kuvaho yarari yakira impinduka mu izina rya Yesu fasha abakuru fasha abatoya fasha abami fasha abatambyi fasha abashumba fasha abigisha buri umwe wese umusure mu rwe ruhande kandi Kristo umwiteho Imana yaducunguje amaraso y'umwana Kristo tukaba tukiriho tubayeho muri izo mbabazi niho twakirira kurama no gukomera kandi ijwi ryawe rijya ridusura rikadusanga dushyizweyo kaganira n'iyi mitima kabasha kwakira ibyo uvuganye natwe sina ryawe nirihimbazwe ndimo gusenga n'ingingi urwaye kugira ngo yakire gukira n'ingingi rubabaye kugira ngo yakire umunezero ndimo kukwinginga uwiteka ndasabye kugira ngo ukuboko kwawe kuganze kuri buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo kuganze kuri mu bitaro kuganze kuwabuze inzira kuboko kwawe ni kuganze kandi buri mwe Imana data umwereke mu buryo gukeneyemo kandi uwiteka icyampa ijwi rirangurura rikumvikana mu matwi yacu maze natwe tukagendera mu gihe cy'Imana ishaka mwuka wera katubera umuyobozi ijwi ry'Uhoraho Imana rikagendana natwe mu minsi iruhije igoye umugenzi iminsi y'ubuhenebere irimo gutaka tunyenyiriwe imaha intwari zinaniwe hasigaye intwarane kamuka twambika undi mwambaro tutigeze twambara kamuka duhirinda ishurirwa kamuka duhukundi kumenya umwami witeka Imana hayi Kristo kamuka rengera intore kamuka rengera abakuru n'abatoya kamuka afite imitima iciye bugufiya bakongera kunywera ku iriba ry'amazi amara inyota haleluya ndagushimiye kuko uri Imana igira ikirema wamara kukirema ukanagikomeza data turaje kugira ngo utugirire neza kandi uhaze kwifuza kw'imitima yacu uturemere ibidukwiriye none n'iteka ryose dusenze twizeye Imana kandi kibyumvishije ibikoze amen Yesu naduhana umugisha kandi atunezeze ya natangiye mbibwira ndi umukristo nkomeje gukizwa ndumva urugendo rwo gukizwa ndukomeje ndacyakomeje kubana n'Imana neza ndumva mwuka wera w'Imana agituye muri twebwe
ntabwo arasinzira nta nubwo arimuka isanduka y'Uwiteka iracyari muri twebwe mbifurije amahoro gitumye ngaruka kuri Vision TV ni ubutumwa cyangwa se ni message Uwiteka yampaye Imana ishimwe ndabwira uwakijijwe utarakizwa wabashije gukora imirimo myiza utarayikoze wabashije kugera mu nzu y'Imana utarahageze utinze mu nzu y'Imana nuhageze vuba mwese munyemerere mutega amatwi mwumve icyo umwuka abwira amatorero Imana ishimwe cyane ntabwo ari njye uvuga ahubwo ni Kristo uvugira muri jyewe ndatumitse kuko nyiri ubutumwa mpaye kubagezeho kugira ngo nsoze icyagambiriye kuri mwebwe Imana ibahe umugisha mperutse kuba ari rimwe ari ku cyumweru nari ndyamye ari masaha ya saa munani nduhutse noneho ngiye kubona mbona mu ijuru hagati mu kirere hari ingabo nyinshi nyinshi cyane izo ngabo zari zimanukanye amagare menshi ku buryo utabashaga kuyabara yari ameze nk'inyenyeri mu kirere noneho aya magare ngiye kuyabona ndabwirwa ngo nimbwire buri umwe wese ndaguhumuriza nkubwira ijambo rikomeye ndakubwira ngo Imana ibyawe stoke yawe Imana yarayizigamye Imana ishimwe bivuze ngo kwirinda ukarindira iteka ryose bijya bigusingiriza icyiza Yesu atugirire neza bivuze ngo ikintu cy'agaciro uca mu bikomeye ugahura na byinshi ariko imbere heza urahateganyirijwe bivuga ngo ibintu byose bijya biza ari byiza Haleluya ariko dushimi Imana nyiramaboko magari itagitinzwa n'ahantu twanyuze ahubwo iteganyiza ibyiza imbere y'amaso yacu turayishimiye narivuze ku munyamasezerano ku munyamasengesho ku muntu wababajwe akihangana ku muntu watutse agasuzugurwa akihangana ku muntu wababajwe n'iminsi akihangana Imana itugirire neza icya gatatu cyaje kivuga ku bantu Imana yagiriye neza imaze kubagirira neza bigira nka nyamutunzi na Lazaro ngo abantu Imana yarabarengeye ngibaha ibyo bayisabye byose ngo ariko barangije ngo ntibibuka kugirira neza abantu Imana yaremye rimwe na rimwe ngo naho mushonje yamucaga ashonje ngo akamusaba ntiyamwitagaho kuko yumvaga ari nayo Imana itugirire neza Imana irambwira ngo abantu yagiriye neza ntibibuke kugirira neza abantu yaremye ngo yabashize mu gika cy'ubukene kugira ngo irebe abo yahaye mbere icyo bari bukore irangije irambwira ngo ije gukora ikintu bita ihinduranya irambwira ngo wari uri hasi agiye kujya hejuru wari uri hejuru agiye kujya hasi Imana irambwira ngo umuntu yahaye akimpu umukene igiye kumwambura irambwira ngo igiye kubageza mu gihe kibi cyaho umuntu azasaba uwo yimye irambwira ngo ibi bintu ntibizatinda kandi bizasohorera ku muntu wakoze iki kintu nkana nk'uko umubibyi abasha kujya mu murima agahinga igihe cyo kubibitagera agasohora imbuto akabiba irambwira ngo uwabibye wese Imana igiye kumuha gusarura kandi imisarurire yawe izaba myiza birashoboka yuko wumvaga yuko nta nyungu irimo kandi ukumva nta kintu rwose urimo ukorera ariko umurimo wose uturuka mu maboko yawe nshuti yanjye Imana irawandika reka nkubwize ukuri umurimo ukoranye urukundo we ufite agaciro mu maso y'Imana umurimo ukoranye ubushake ufite agaciro mu maso y'Imana birashoboka ko wakumva rwose yuko imirimo ukora itumvikana ariko nkuza ni ihumura ari kubwira ngo imirimo wakoze ifite agaciro mu maso y'Imana Yesu atugirire neza kandi aganze kuri twebwe Imana idutabare Mana yambwiye ngo abanyamasezerano n'abanyamasengesho
umuntu wirinze ikintu cyari cyo cyose cyamutandukanya n'Imana agategereza yihanganye. Imana yarambwiye ngo uhumure, uhumure, nkutangarije itangazo rivuga ngo uhumure ntacyo uzaba. Kabiri, nubwo ibyago n'amakuba bizaba byinshi ngari ku muntu w'Imana ifite ahantu izamwisha kugeza igihe urugamba ruzarangirira. Bivuze ngo naho waba uri umupfakazi w'umukene w'umutindi nyakujya, Imana ifite ahantu yahisha ibintu bizagutunga kugeza urugamba rurangiye. Kabiri, Imana ifite umwambaro izakwambika kugeza urugamba rushoje. Gatatu, Imana ifite inkweto yakugeneye izakwambika ugaca mu bikomeye ariko ukabirenga. Kane, Imana yarambwiye ngo buri umwe wese wetegereje yihanganye agiye kuyibonera mu gihe cy'akaga n'amakuba, aho abandi bagiye gutaka badafite umuntu bumva. Uwiteka tugirire neza kandi adutabare. Imana ishimwe. Reka twifashishije ijambo riri muri Zaburi ya 91 n'umurongo waho wa mbere. Aha ngaha niho tugiye gusoma kwinjira mu gihe cyo gusoza. Ni Zaburi ya 91 n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Haravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Kabiri, ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira. N'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira. Gatatu, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Yesu aduhana umugisha. Reka tuvugeho gatoya kuri iri jambo riherekeranyije n'ubutumwa twahawe. Bibiliya ivuze iki? Imana ishimwe cyane. Ndavuze ngo umuntu wese uba mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Andi yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ndabwira Uwiteka ngo uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira ku manywa na nijoro. Imana ishimwe. Ariko yaravuze ngo hahirwe. Imana ihimbazwe cyane. Zaburi igice cya mbere yaravuze ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Wowe ahantu uri, ahantu uri, ntabwo nzi ahantu uri, ariko irondore wisuzume wimenye. Menya ngo njyewe ndi uwuhe muntu, ese Imana ije aka kanya njyewe ndi uwuhe muntu, ese Data avugije impanda aka kanya njyewe ndi uwuhe muntu, ese ndi muntu ki, agakiza kanjye kari ku ruhe rugero, ese marayika w'Uwiteka bivuze ngo impanda ivuze, wowe uherereye mu kahe gace? Yesu atugirire neza kandi aganze kuri twebwe. Iyi ni mesaje nahawe. Nawe usome. Haravuga ngo umuntu wese, umuntu bivuze ngo umuntu uri muri ubu bwihisho naho inkuba yakubita imirabyo ikarabye nta kintu azaba. Umuntu uri muri ubu bwihisho abantu bazagira imbeho nyinshi ariko Uwiteka azamufubika azamuhisha. Umuntu uri muri ubu bwihisho ibyago n'amakuba ibyorezo bizatera intambara zizaba nyinshi, yewe bigiye kuba byinshi ku buryo buri umwe wese azagira ahantu yibaza avuga ati ni Imana yavuganye natwe ariko niyo. Iravuze ngo umuntu wo mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ariko ngo ni umuntu uba mu bwihisho. Ubwihisho bw'Imana n'ubw'abantu biratandukanye. Hari ukuntu umuntu yaguhisha mu bundi buryo ariko igihe cyagera akaguhishura, ariko iyo Uwiteka aguhisha ntago aguhishura, kereka iyo ari we wishyize hanze. Data wa twese atugirire neza. Amen. Dawidi niko yavuze avuga ngo hahirwe umuntu, mbese uba mu rwihisho
rwisumba byose mu rwisho rwisumba byose nta mujuru hagera mu rwisho rwisumba byose nta cyaki hagera mu rwisho rwisumba byose nta mugomo hagera mu rwisho rwisumba byose nta muntu kwinjirira ngakuvogere kuko uri mu bwisho bwisumba byose umukobwa utinze mu bwisho bwisumba byose iteka ryose hagenda baba ariko Imana imuteganyirije umunezero umugore wa mubwisho bwisumba byose agenda ahura na byinshi bimutsikamiza umutima ariko iminsi igiwa myinshi gahemwa n'umwe Imana imuteganyirije umunezero ikintu narimvuze ni kimwe uba mu rwisho rwisumba byose agahama mu gicucu cy'ishobora byose uwo nguwo arahirwa reka dusenge ndumva message yanjye ari iyo shoje gukiranuka kw'Imana nta rubanza uwumva wese yumvire kintu nkwifurije ni kimwe birashoboka ko abantu bose ntago bakunda kujya kuri social media ariko nubona message ugira umwete wo kuyohereza na mugenzi wawe kugira ngo ukwirakwizire irivuga butumwa kandi kugira ngo umuyoboro mwiza w'Imana reka dusenge uri data wa twese Imana utwitaho kumanywa na ninjoro tubera byose watubereye umubyeyi mu gihe cy'ubupfubyi watubereye inshuti nziza mu gihe zari zigiye watubereye ubwugamo mu gihe cy'imvura n'umuyaga watubereye ihumure mu gihe twari twishwe n'umubabaro warakoze haleluya tukubaha imirimo myiza ugenda ukora hala emin fostiki de enima kandi winima to bestify edrai haleluya turagushikaye dimini fobrai tukubaha ibyiza wakoze n'ibibi wakoze kuri Imana yacu bivuze ngo byose ubikora mu bumana bwawe no mu mbaraga zawe zikomeye gukiza ni mu mbaraga zawe kwica ni mu mbaraga zawe kweza no gucyura ni mu mbaraga zawe Imana imbaraga zawe zirakomeye Bibiliya yaravuze ngo zibasha kwimura umusozi utabimenye zikawutuza ahandi ndagushimiye kubw'ibyo ugambiriye gukora no gusohoza icyubahiro ni kibi cyawe niwubahwe n'abera bose utambirwe wubahwe kandi ubararirwe n'abera bose bo mu isi abamarayika n'abaserafe iminsi yose bahora baguha icyubahiro natwe abatuye inaha mu isi tuhora tugushima tuvuga ngo urera tugushimiye imirimo myiza wakoze niyo wakoze uyu munsi niyo uzakora nushimwe urumwe wese yakire kubohoka yakire kumva ijwi ryawe dusenze twizeye Imana data umukiza kubyumvishije ni mu izina ryawe Kristo dusenze twizeye amen amahoro n'imigisha by'Imana bibane namwe amen.